twongeye guha ikaze abakunzi bacu dukurikirana umunsi ku munsi ubuje ndetse no ku bukeye. Hanyuma twakira n'undi mwene data basuhuza bene data aho baherereye hirya no hino, nanjye ndabashuje mu izina rya Yesu. Yego, uyu munsi twateguriye ikiganiro cyitwa umuhigo. Ese imihigo ni iki? Iyo abantu bavuze guhiga tubona mu buryo bwinshi, imihigo iza mu buryo bwinshi butandukanye, ariko se tukibaza niyi impamvu habaho igihe cyo guhiga ariko abantu ntabeho igihe cyo guhigura. Nicyo kiganiro twagira ngo tuganireho, mwadufasha tuganire ku bintu bijyanye n'imihigo. Mbese niyo nsanganyamatsiko umunsi twateguriye yo ku bintu bijyanye n'imihigo, uko abantu bahiga imihigo, uko abantu biyemeza imihigo, uko abantu bapanga, uko bategura n'uko babyitaho. Kuko tubona ko cyane na Bibiliya yita ku kintu cy'imihigo. Dufite amateka menshi abantu bagiye bahiga n'abagiye babigeraho, abatarabishoje. Uyu munsi tutashaka kuganira ku ijambo rivuga ngo imihigo. Nusanga utagize usoza imihigo nk'uko yahize, wibwize usoze imihigo wahize. Yesu nawe imigisha. Iyo bavuze imihigo, ubundi imihigo ni iki? Ese imihigo kuki abantu bahiga imihigo? Babikora bigenze ku zihe mpamvu? Haba habaye iki? Ubyumva ute? Kugira ngo tubone ko dusobanura abakunzi bacu badukurikira. Yego, murakoze. Ubu numva imihigo. Yego. Imihigo ni inshingano umuntu yiyemeza, cyakazemezwa n'undi muntu runaka, agamije kugira ngo iyo mihigo yiyemeje ibashe kugira intego igera bitewe n'umurongo mwemeranyije hagati yanyu muri babiri, cyangwa se cyamurenze babiri, cyangwa se uri umwe ku giti cyawe. Ni ukuvuga ngo umuhigo ni twawita ko ari nk'isezerano umuntu ashobora kugirana n'umuntu runaka bitewe n'impamvu ariko ibiteye, cyangwa se umuhigo wawiga bitewe n'igihe nacyo ugize gute uhagazemo. Ushobora guhiga umuhigo uri mu gihe cy'intambara ukavuga ngo nimbona iyi ntambara ndimo ndwana irangiye amahoro nzakora iki ngiki, nimbona ngeze muri ubu buzima bigenze gutya nzakora ibi ngibi. Cyangwa se ukavuga ngo tujye tubona abantu bakicara bakakuhiga bakavuga ngo muri uyu mwaka tuzakora ibi, bizagenda bitya. Harya iyo habayeho igihe cyo guhiga, byamihirwa abantu bahize ntihaze ko igihe cyo guhigura, babyita ko ari iki? Ari ubugwari. Ari ubugwari kuko umuntu yiyemeje ntabwo aba abashije kukeza. Ni ukuvuga ngo iyo umuntu ahize umuhigo ntawuhigure aba yise ikigwari. Ko ari ijambo ribira. Shishoza neza. Umugabo, umudamu, umukobwa, umusore, nta mihigo waba warahize neka kunanira kuyigura. Yewe, tujye tubona abantu benshi bahiga bitandukanye, ngira ngo n'uturere turahiga. No muri leta bahiga ibihugu cyangwa se imishinga bazakorera abaturage itagezweho, babereye ikigwari. Intumwa yayo, intumwa ntiba yatumitse. Yego, ibyo yatumwe ariyo nta mihigo utarahigura. Ni myinshi. Imihigo iracyari myinshi ntarahigwa. Ubwo rero iki wowe? Kubera ko ngewe igihe cyo kuyesa kiragera. Ubwo nawe ari ikigwari. Oya, igihe cyo kuyesa ntikiragera. Ariko kiramutse kigeze ntarayesa, aba mbaye ikigwari. Uyu mwaka ugiye kurangira. Umwaka ugiye kurangira, imihigo yahize se urabona uri kuyishyikira cyangwa urabona bitari byaza neza ngo bimeze bite? Uko nabiteguye ntabwo ndatangira kunyuranya nabyo ngo bince ku ruhande cyangwa bise nkaho umuhigo wari nahize. Yego, uko nabipanze nta mpinduka irabaho ku bijyanye n'uko nabipanze. Ni ukuvuga ngo uko wabigambiriye urabona uzashobora kuzesa umuhigo. Oya, nabyo bishoboka ko no kuwesa bitashoboka, kuko nutabesa uzaba wabaye ikigwari. Nta wese uzaba nabaye ikigwari. Ariko hari n'uburyo ushobora kutaba ikigwari, ibyo wateganyije ntibigerweho bitewe n'izindi mpamvu zatumye utabigeraho. Ariko ndibwira neza ko iyo tuvuge urugero nkanjye dusezeranye tukavuga ngo twemeranyijwe ko wenda mu gihe kingana n'amezi 6 ngo haya amafaranga angana na miliyoni, uzaba unyungukiye, uzama inyungu 300,000 n'urugero. Ya mafaranga tukandikirana tukagena amasezerano tukamenya ko ya mafaranga ngo uhaye ugomba kuzayasubiza mu cyo gitwagize gute twapanze.
nawe icyo gihe twapanzemo cyangwa se muri ya mihigo wahize nk'uko wabivuze ukanabyemerera cyangwa kikajya no mu mafaranga uba bigenze bitewe n'iki. Ese ntuvuge impamvu zawe gute kutabona amafaranga ukabiceceka ukabika ibyawe, ntuvuge ngo ntutange ikibazo cyabayeho kugira ngo ya mafaranga cyangwa se wa muhigo utayigura. Numva iyo bibaye byiza ushobora kugira ikibazo muri wa muhigo wagambiriye ariko ugatanga amakuru bakamenya n'impamvu, ariko hari umuntu wahiga umuhigo akagenda agaceceka akajyamo agatuza, bigenze bityo byagenda bite? iyo bigenze gutyo nicyo nyine navuga ati ababaye ikigwari ariko ikindi kintu ngomba kongeraho hari ukuntu udahiga imihigo yawe ntuyihige neza bitaguturutseho cyangwa se binaguturutseho. dufate nk'urugero biguturutseho, yego ushobora kwiyemeza inshingano runaka, ibintu byose wagiye upanga ukagaragara ko uzabyesa ukabigeraho, ariko icyo gihe cyo kubigeraho ntubigereho, ugasanga wenda icyo utabigeraho ni uko icyo wiyemeje warabivangavanze. tuvuge n'urugero, nimba naratse inguzanyo muri banki n'urugero, ya nguzanyo natse namara kuyifata wenda navuze ko wenda ari ukubaka n'urugero, nkayafata nkayajyana muri aniveriseri nkayakoresha mu bukwe, urumva ko n'icyo kintu nakoze si kibi, ariko uwayemeje mu byo utateguye bihabanye n'ibyo nateguye. yes yego noneho kuvuga ngo hari umuntu ushobora kuba atagera ku ntego y'umuhigo biturutse mu gusesagura no kunyuranya gahunda n'izo yapanyije gikorwa. yego icyo kintu. noneho hari n'ubundi buryo, hari uguhiga umuhigo kuzaba uwugezeho kugera runaka, yego upanga. dufate n'urugero, wenda dufate ku buzima twanyuzemo mu myaka 2 itambutse n'ubucuti narimo, dufate nka covid, n'urugero fashe amafaranga ya banki n'urugero, wenda nari mfite ubucuruzi bw'urugero bwa bar cyangwa se restaurant, noneho muri cya gihe covid iraje nyitambitsemo hagati, nariyemeje narahize ko nzabugeza aha n'inguzanyo ya banki n'urugero nyishyuye, ariko mbajemo ikindi kintu kiziye muri rusange. ni ukuvuga ngo hashobora kuza ikintu gihagarika wa mugambi we cyangwa se nta mupango, ariko kikaza ari ikintu giturutse hirya no hino, ndetse kikaza ari ikintu abantu bose bafite amakuru. none ikibazo cyagatangaza, none wa muhigo utawuhiguye kandi warawugambiriye ntihagire n'indi mpamvu ugaragaza ko yabayeho, byagenda bite? iyo wiyemeje umuhigo runaka ukaza kugira imbogamizi, izo mbogamizi wari utaziteguye cyangwa se atari ibintu wateganyije, nk'uko nabivuze iki cyorezo cya covid yatunguranye gutya ikaza ubukungu ikabuhungabanya ku mishinga umuntu yapanze, hagasa nk'aho hazamo impinduka. urumva ko ubwo buryo uhuye n'ibibazo bidasanzwe, ariko nanone ubugwari buriho ni ukutagenda ngo wagutumye inshingano runaka ujye kuzikora ntuze kumubwira imbogamizi wagize, ibintu bikiri bishyashya, wakaziyizira kureba ko wa muhigo wahize ko wawugeze, agasanga nta kintu na kimwe wagezeho, kandi ntunamubwire n'impamvu yatumye utakigeraho. yego ibyo bintu byo byitwa ubugwari. bajya baca umugani bakavuga ngo uburyo umugabo nusohoza ubutumwa bw'abamutumye ntaniganirwa, ngo aharanwa umurava mu byo akora byose akamuhanga umugayo. tujye tubona abantu benshi bakunda umugayo ndetse bakagambira ibikorwa ntibabe gute niba bisohoza. ese umuntu we yakwemereye nk'ikintu akavuga ngo one day nzagukora iki ngiki, ni urugero akwemerera impano runaka, akomeye igikorwa runaka, kandi mu by'ukuri abantu bajya bakunda guhiga imihigo utazashobora, ugasanga wiheje umuntu bitangaza utazakora, ukababwira ati nzagukora gutya na gutya na gutya, nzakuranja mu kazi, mu buzima, mu mibereho nini nzagufasha. uyu muntu nawe wumva iyo akugambira agapanga ibintu runaka ntabikore, we twamwita ko ari iki? ni ukwiyemera, ni ubugwari. bariya rero ni byose, buriya mu kwiyemera abandamo no kwiyemeza, kuko buriya hazamo kwiyemeza kuko yaje kwiyemera uba wiyemeje ikintu utazabasha gukora. habaho kwiyemeza mu muhigo. rero mu muhigo habamo kwiyemeza ibyo uhize ukabyemeza kugira ngo uzagere gute uzabikore. ariko dusuye inyuma harimo n'abiyemeje
ntabwo byabura akakureba akavuga ati nzagura imodoka ndetse nawe ujya wumva uguma yamara kunywa rimwe agahita avuga ati bitewe nuko mwere rimwe nzagira gute jyewe ndamwemereye mu gihe bazaza baguhina akaba yanyurwa gutyo yewe nta niyayigira aho ari uburyarya aho ari ukubeshanya ugasanga ibintu umuntu yahize ariko yahize abeshya ni ukuvuga ngo rero mu mihigo habamo kwiyemeza icyo ugambiriye ukacyemeza. Burya umugabo iyo yiyemeje ikintu aba agomba kugikora cyane rwose. niba ugabe kuvuga ngo iki kintu ngewe nemeje, hari umugabo witwa Yefuta biritubwira ko Yefuta yajyanye na bagenzi be ku rugamba ndetse ngo baranamuciye umuryango we wabo, ngo ariko aza kwemeza avuga ngo Imana ninkura ku rugamba nkagenda nkarwana ngatabarukana atsinda cyangwa se ngatabaruka amahoro, ngo nzatanga umwana wanjye ifura yanjye. Yavuze ngo ikizasohoka mu rugo rwanjye nicyo nzatanga Uwiteka. Bishatse kuvuga ngo afite ibintu byinshi, ariko ubwo afite ibintu byinshi, amatungo ndetse n'ibindi, iyo afite umwana umwe w'umukobwa. Tuvuge urugero, uyu munsi wa none ufite umwana umwe, ni umwana umwe ufite wenyine, ufite ibindi bintu, ubaye nka Yefuta ukavuga ngo Mana nimbona COVID-19 ivuye kuri iyi si igacika mu gihugu cyacu ibintu bikagenda neza, nzatanga umwana wanjye, ikizasohoka mu nzu bwa mbere nzagitanga. Wajya kuri ukabona hasohotse wa mwana wakundaga, tubwire wamutanga? Biragoye. Icyo kintu kiragoye. Yego. Ariko gusa nyine bisaba Imana. No gusaba Imana. Ibyo bintu biba bikomeye, impamvu buriya no kwambaza Imana ari byiza. Ko hari inama ubura Imana ikazikugira. Yes. Nk'umwana wayo, kandi ibintu byose Imana iratubwira ati ibizakunanira nzagufasha. No, ariko urumva aho ngaho wahize. Neze tuvuge urugero, ngiye kugufasha kurwana urugamba. Sibyo? Rwo rugamba ngufashije kurwana ukanyemerera ikintu runaka. Wanyuma cya kintu runaka ngiye nkagufasha bikarangira. Nuko niyo bava ngo amasezerano ni ideni. Isezerano ni iki? Ni ideni. Urumva rero hagati aho ngaho niyo dusezeranye ku kintu runaka, ngiye nkagufasha ngatanga imbaraga zanjye. Cyagiye cyo kugira ngo usubize ibyo twagambiriye, ntubisubize. Icyo gihe uzaba mu kintu. Hari umwenda uzaba umugiyemo, uzaba undi mwenda kandi imbere y'Imana ufite iki urubanza. Mwabyumviye rero guhiga ni ukwemeza, kuko abantu benshi bajya bahiga ibintu batabashije guhigura. Abantu bakavuga ngo dupanze ibinaka muri uyu mwaka muri uku kwezi. Ega no mu ngo turahiga, no mu ngo turahiga, mu buzima dusunzwe turahiga, ndetse n'ibihugu ndizera bijya bihiga ikavuga ngo muri iyi myaka tujye twumva ngo abahanga, abantu ba tekinoloji bapanze mu gihe kingana gutya hazabaye ibi. Iyo yose ni imihigo rusange nijya gutekura. Ariko uyu munsi rero tugaruke mu buzima bwacu turebe ese mu mihigo tupanga ibintu tugezaho ni bingahe, mu mihigo tugira ibyo duharanira gushyitsa ku ntego ni bingahe, ese ibyo tubasha gusoza ni bingahe. Ibyo byose niko tubisoza, byose niko tujya mu nshingano. Utekereze mbese urebe neza ese ibyo niyemeza mu buzima bwa buri munsi mbasha kubishyira mu bikorwa cyangwa birananira bigahinduka. Utekereze neza, utubwire uko ubibona nuko nawe wumva umuhigo. Ese umuhigo kuri iki kiganiro uracyumva ute muri wowe? Ese we n'abantu bagusezeraniye ntibagusoreze? Akenshi burya bavuga ngo umugabo nyamugabo ntava ku rugamba, ahubwo bagira gute arugumaho. Rero hari igihe abantu musezerana mugapanga ibintu runaka nyuma bakajya gute bagahindura. Hari ijambo njya numva mu rubyiruko rw'iki gihe, haje intera ivuga ngo nta gikwe, ngo nta gikwe, ngo nta myaka ijana. Ese ubwo ni uguhigana bw'umuntu akavuga ngo nta gikwe, mbize ko nta gikwe nzakora. Ibyo babishyigikira? Yita ko ari ingingo y'ubupfapfa. Iyo ni ingingo y'ubupfapfa. Ni ingingo y'ubupfapfa kuko buriya niba Imana yashyizeho ko abantu bagomba kororoka, igashyiraho n'imyaka abantu bagomba kuzabaho, ushingiye ku kivuga ngo nta myaka ijana. Kubera icyo ugena imyaka ijana kandi atari we mugenga w'isi, atari we mugenga ugenga iby'Imana byose yaremye. Iri jambo rivuga ngo nta gikwe nta myaka ijana, mbona ari nk'ijambo ryo kwangiza ndetse no gusesagura. Kuko nk'urubyiruko tuvuga urugero, uyu munsi umuntu yakumva akubwiye ati pu nabitanu nabifite reka mbere n'ubundi nta myaka ijana, n'ubundi nta gikwe. Ariko mu by'ukuri twabonye ko ikintu cyose ni uguhiga no kubungabunga no guhiga cyane. Ukavuga ngo ngewe nkwiye kuba uwo ndiwe, nkwiye kuba umugabo, ukabihiga ukavuga ngo ngewe ngomba kuba umugabo. Kandi kuba umugabo birashakishwa, ntabwo kuba umugabo ari ikintu wasanga no gutya mu muhanda ngo ugitore. Yego uratubwira uti mbese yego turi ku ijambo rivuga ngo
nta gikwe nta myaka ijana biriya ntabwo ari umugambi mwiza. ntabwo ari umugambi mwiza kuko buri muntu ufite intego ntabwo akomezwa n'amagambo adafite akamaro. Amagambo afite akamaro niyo atuma umugabo w'umugabo, kuko buriya niba ufashe icyemezo ukavuga ati ngifashe umurongo runaka ndiyemeje wenda ntitubaka inzu muri kigero runaka, naho byanakunanira kuyuzuza iyo nzu, ariko nibura waratekereje uwo mushinga warawushyize mu mutwe wenda byanze kuko ntabwo utagize, ariko nibura waranabiteganyije ukabishyira mu mutwe bakavuga ati ngiye mfite intego. urabona iyo umuntu ari amaterime arimo mu rubyiruko ariko bavuga ngo nta myaka ijana nta gikwe, ibyo n'ufite imitekerereze kuba yagira icyo ageraho ntakigeraho, ahubwo nawe agenda muri uwo murongo, kandi wenda uwo yabivuze ni nka burage cyangwa yafite indi mpamvu cyangwa se byamushanze ku giti cye. Umuntu ashobora kuvuga ngo nta gikwe cyangwa se nta myaka ijana ariko afite impamvu imuteye kubivuga. Impamvu ya mbere ashobora kuba afite uburwayi runaka mu mubiri we, sibyo? Akumva ko iya ndwara afite itazamwihanira ko yibana imyaka ijana, ariko niba umuntu yaba arwaye iyi ndwara, mbona iri jambo rivuga ngo nta myaka ijana ryangije ibintu byinshi, byagije abantu benshi, si mu rubyiruko abakuru, si mu rubyiruko gusa. Urumva nk'umurwayi arwaye kwa muganga akavuga ati nta myaka ijana n'ubundi abantu mbese ubundi iyo uvuze ngo nta myaka ijana ni ijambo ryo kwiheba, ni ubwihebe ubundi. Ubundi kuri ya jambo rivuga ngo nta myaka ijana mbona nk'ijambo ryo kwiheba ryabayeho riza mu rubyiruko, riza mu bantu bose, ugasanga umuntu wese wamubwira ikintu agahita avuga ati ubundi se ari imyaka ijana, wamubwira ubundi se hari igikwe. Yego, ariko n'amagambo adafite umumaro. Ni yego, ni intonganya z'urubyiruko, ni burage, ntakunda. Ariko se nkawe ukimara kuryumva mu matwi yawe ubwa mbere wumva ngo nta myaka ijana, we ntawe wabwira ati n'ubundi niho hahandi nta myaka ijana nzamara, we ntabwo warikoresheje. Iriya jambo ntabwo nigeze ndikoresha ko ziriya mvugo ubwo ngenda ziparira nk'iryumva iryo jambo naryumviye mu filime, ariko uburyo naryumvaga numvaga ari za burage zo mu mafilime, ko buriya filime ukuntu bashyiramo utuntu tw'uturingosho bagashyiramo muri iyo filime tukayiryoshya kugira ngo abantu bakurikiye. Filime ishobora kuba ibishe ariko urimo arayikurikira kwa kundi agenda yireba n'amagambo ugenda avugamo agenda aryoshye ya filime, ari nk'ikirungo cya filime bashyiramo. Ariko nyuma y'ibyo hanze aha byaje bifata indi ntera, ibi none byumvikana nabi kurushaho. Ariko tunagaruka inyuma tushikuriwe kuri ijambo ntacyo tuganire. Ubundi se urebye ari imyaka ijana? Imyaka ijana nayo bashingira ku kiva kuzabona imyaka ijana. Oya, ari n'ubundi iyo tubifashe mu myaka dusubira inyuma gato mu myaka ya kera, harimo abamaraga imyaka 40, harimo n'abapfaga bakivuka, hari n'abagize imyaka 600, hari n'abagize imyaka 600. Ariko ntabwo buriya ikibazo cy'imyaka umuntu yamara ku isi, ahubwo ikibazo uryo jambo ikihishe inyuma, amagambo ahishe inyuma y'iryo jambo n'ibikorwa bihishe inyuma y'iryo jambo nibyo biri kuba bigana. Kuko iriya myaka umaze imyaka 80, ako ntabwo nifuriza ko umuntu azamara imyaka myinshi akagera ahandi agahagurika akanduranya, ubuzima bugatuma yanduranya. Ahubwo iriya jambo niturifate muri sanse yo kuvuga ngo iriya jambo uko ugenda uvuga ngo nta myaka ijana ngo nta gikwe, ni ijambo ry'ubwihebe bituma uri kwica aseve yawe, kandi buriya ni bangahe bapfira ku kazi bagikora akazi makagira imyaka 80 mu kazi. Kuko urumva impamvu y'ijambo ryo kwiheba, ushaka kwihusha ku mwana wawe mwagaye no mu kazi akareba akazi kabati n'undi wakavamo n'undi ko nta myaka ijana n'undi ko nta bukwe. Mu by'ukuri iri jambo ni ijambo ryo kwiheba no kwihangisha abantu ubuzima babayemo. Urebye wasanga ni ijambo ritari ryiza cyane ko urubyiruko bakunda kuvuga ngo nta myaka ijana, ukumva noneho byaje no mu baroko ku mwuga ngo nta myaka ijana. No, twebwe imyaka ijana tuzayirenza. Ngewe uri imyaka ijana nzayirenza. Imyaka ijana umuntu yayirenza nawe utayirenza mu buryo bw'imyaka, wanayirenza mu buryo bw'ibitekerezo cyane ko sinaho umuntu tugeze mu buryo bw'umwaka. Kuko impamvu ya mbere ashobora kuvuga ngo nzayirenza, umuntu akumva agatese azarenza imyaka ijana ashingiye kuki? Shingiye ko mfite uwo nabyaye, wa wundi nabyaye azakomeza azagusigara mu gihe utarabukiye, nawe nzamusiga nawe asigabe. Nuko urumva imyaka ijana sizajya gute? Izarenga. Nuko kandi iyo umubyeyi abyaye umwana aba amaze kwiyubura, niko kwiyubura k'umubyeyi. Iyo umubyeyi abyaye umwana aba amaze kubona uwasiga umusozi agace akajya gutakajya. Rero imyaka ijana abavuga iryo jambo ngo nta myaka ijana ngo bazamara ngo nta gikwe,
mbahaye nta shinge ndabasezereye bahindura imitekerereze kuko kubera rero ukubundi kuntu urubyiruko rukunda kugira ibibazo byinshi nibyo ariko ibibazo byinshi rugira ntabwo byakemuka hatabayeho kubigiramo uruhare ubwawe mu gikintu ubyikemurira ni nani twavuze ko turi kwijambo riva ku niba ubizi ukavuga ngo n'ubundi nzabimbwa numva nzabimbwa kandi tujye twumva ababyeyi benshi bagiye babwira abana ati muzapfa muri imwe ariko bitewe n'ijambo rimwe nakubwira bati koko nzapfa ndimbwa ubwo tuvuga ngo no iki kintu ngenda cyanze ngomba gukora ikintu icyo ari cyo cyose ugana gukora icyo gisebo witwa umugabo ni urumva rero biri muri rya jambo twavuze ryo guhiga no gukora ubukwe biza mu guhiga cyane no kubaho biza mu kujya gute mu guhiga ngayo nguko rero iyo nitegereje nkareba mbona hano hanze duha n'impamvu nyinshi turi mu ijambo rivuga guhiga abantu bagahiga mu by'ukuri pe abantu bashobora kuguhigira bakakubwira ibintu kandi iyo umuntu aguhigiye akuryoshya akubwira ibintu azagukorera harya wowe nta wigeze ubwira ibintu uzakora ukaba utarabikora ntabwo byabura hari aho ushobora kwizeza ikintu runaka bikazakunanira kukigeraho atari uko wabipanze ubeshya wabipanze wenda igihe cyo kugerwaho ntibigerwaho bitewe n'impamvu ariko nawe n'ababeshya kubeshya byo ni ibintu byo mu rubyiruko biraneze cyane kubeshanya ariko ntabwo urubyiruko beshya rwonyine n'abakuze nabo biri aho kuko urubyiruko rukorera ku bantu bakuru akabazo gatoya kwa kuntu umwaka wamagaga ati uri hehe ati yewe ndi kuza nirukanka kandi mu by'ukuri ntujye muri dushe ariko uzi ko bakavuga ngo telefone ngo nibeshye dutangariza abakozi ba telefone ibeshya cyangwa n'umuntu uyikoresha ubeshya bariya telefone irarenga telefone ikora ibyo uyikoresheje ibyo uyahaye ikora ibyo uyitegetse ahubwo buriya cya kintu abantu benshi bajya babeshyanya cyane buriya mu mategeko 10 y'Imana buriya Imana igiye guhana cyane ikintu cyitwa kubeshya gishobora kuba kiza mu byaha bya mbere mu mategeko y'Imana iminsi itegeko bivuga ngo ntukabeshye cyangwa ubeshyire abandi gishobora kuba icyo cyaha cya mbere kirimo abantu benshi cyane abantu bose bashobora kwisangamo ariko na Bibiliya abatarabeshya ni bake oya ubwo si ubwo cyakoze abatarabeshya ni bake ubeshya akabishyura tworoheje ariko nawe yabeshya ari n'ubeshya ibikomeye nawe yabeshya imbere y'Imana bose bakoze ibyaha bingana ariko njye sindakubeshya ntabwo yanzeshya igihe tumaranye Imana izafashe uretse ko n'ibintu byo kubeshya atari na byiza ntabwo ari byiza kuko hari igihe ubeshya umuntu bitewe n'impamvu n'impamvu sinayumva neza ariko tugaruka inyuma kuri ijambo ryo kubeshya ahantu ushobora kubeshya wenda ushobora kuvuga ati ugeze nk'ahantu mu kaga gakomeye wenda ugeze ahantu ugiye kwicwa wenda bagushimuse n'urugero aho hantu ubeshye kugira ngo ntigobotore uhora ukora ubuzima aho ni icyaha ariko Imana yakikubabarira none kubeshya kose no kubeshya ngeze aho ni ariko ari ubeshya biri ngombwa ntabwo tuze kwemeranya kuko biravuga ngo hanze hazabe imbwa n'abarozi n'umuntu wese ukunda kubeshya akajya gute akabikora hagati y'ukuri no kubeshya nacyo reka tukigire ingingo tutuganire usibyo wenda urugero nk'umuntu araje bari kumwirukaho ni igitero agabwe igitero bashaka kumugirira nabi bahita bati aciye hariya hirya kandi umutsibye iwawe bamwe baravuga ngo rokora ubuzima bw'umuntu mubeshye abandi bakavuga bati si icyaha abandi dosiponese ni ukuri koko tukureze uzi ikintu aho nabikivugaho ibintu ni bibiri buriya wa muntu iyo bamwica ubona bagiye kumwica ntumubeshye ntubeshye ubaye umufatanyabikorwa mu bamwishe umukozi icyaha cyo kwica nawe uba wabaye umwicanyi ariko ntabwo byanditse ko wari umwicanyi oya umufatanyabikorwa arakubaje umuntu none aha uravuga mubwije ukuri mubwiye inyuma none se kandi uzi neza ko ajya kugira ukiri aho ngaho sibyo wari ufatanyacyaha w'icana b'abantu none nuvuga ngo wa muntu ntawe mbonye kandi umutsembyi wawe nabo kandi iyo arahemukiye abandi nawe kuba umufatanyacyaha nawe abo bantu bose haba habayemo ibyaha ariko aho bitandukaniriye wenda kurengera umuntu burya iyo warengeye ikiremwa muntu mu bintu byose uvuga umuntu aba agomba kubaha
hari n'itegeko rikomeye cyane riruta mu ndi mategeko yose ababyumva nabo bagenzi bawe nk'uko wikunda muri make ikintu ukoze cyo kumuhisha yego nawe ashobora kuba yakoze icyaha gikomeye wenda yahitanye umuntu urumva ko niba ahitanye umuntu nawe bakaza baje kumuhitana cyambere cyo icyo yakoze ni icyaha umubujije kwicuza muri make wa muntu amaye nk'uyahuye kuko buriya niba uyu muntu yahitanye undi muntu wowe ukamuhisha kugira ngo nawe atamuhitane urokoye ubuzima bwe yego rero ubu bwa mbere yagiye yakoze icyaha kizasiga kimubarwaho nk'uwagikoze ariko icyaha kuko tujye mu bugenzacyaha nakurikirana wakurikirana ariko nanone imbere y'Imana ntekereza ko nta cyaha turi mu isi ntabwo turi imbere y'Imana ariko Imana nayo irahari yego turi ku ijambo turebe kwezi ukuri ugiye kwezi ukuri ugavuga ko bati yewe rwose ndamubonye atambika gusa simenye ngo agiye ariko ndamubonye hari icyaha ukoze gutyo utazi ariko ntekereza ko ubonye umuntu yiruka amasigamana akurikiwe ukabona ko undi muntu umukwaje ati uyu muntu aciye he ubona ko bidasanzwe ubona ko bidasanzwe buriya ukuntu urebesha amaso ukabona umuntu aje n'umukurikiye ukuntu aje ushobora kumukingira ikibazo avuga ati uyu muntu reka mukingira ikibaba noneho nyuma yanze kumubaza ikosa yakoze iyo usanga ari ikosa yakoze muganirize ko burya umujinya uracururuka burya iyo umuntu uje gukurikiye asanga umujinya mwinshi yahagira anagufasha yanaguhitana ariko aramutse umushyize ahantu uwo muntu wo kumuhisha ahubwo watumaze uriya muntu mwakaga iki ese wemera ko n'imihigo ibonekamo ukuri cyane ubundi urebye imihigo kugira ngo umuntu agire ku cyo yiyemeje ni uko habonekamo ukuri iteka ryose iyo ibintu bibuzemo ukuri wiyemeje biragupfana impamvu ya mbere sibyo tureke n'uwo muntu wenda adurutseho amasigamana saa izi ngizi ngo hari akazindi ndende y'umuyobozi runaka mu rwego runaka harimo abandi bantu mukorana nje kubaza raporo naza mu gukunda mugenzi wawe bazahita haza mukene wanyu naza mukene wanyu hazaba mu gukina ikibaba naza mu gukina ikibaba hari ibyo uzagerezwa muri gukakaza kanyanyize gute naguhaye kandi n'ibinyezwa n'ubundi ngasanga bagize uruhare ningufunga n'abari itegeko ryo kugufunga sibyo ugafungwa nta muntu agafungwa none kuzaguka mu buzima bwo kwicuza uzaba wararengeye iki urumva ahantu babayemo icyaha ariko wenda mu buryo ko ibintu byose uzaba wakoze byose bizaba ari ibyaha ariko nanone uzaba urinze ko umuntu ahura n'ikindi kibazo uzaba uteza ikibazo kimwe aho ukemura ikindi mu bundi buryo ariko bya binafasha no ariko njye numva nawe ushobora ngo ni ukubeshya berengera cyangwa se wabeshye ukiza ubugingo bw'umuntu bo ntabwo tubizi niba kubeshya umuntu akiza ariko werengera ubugingo bw'umuntu ari icyaha ntabwo tuzi niba biba ufatanyije n'umuntu wa undi icyaha muba mubaye abafatanya icyaha ntabwo tubizi ahubwo abakozi badukurikirana uko bwije ndetse no kubukeye mwaza ibitekerezo mukatubwira ko mu byumva ndetse no kumubibona twebwe turumva uruhande rumwe wenda bavuga ati okay yarengeye ubuzima bw'umuntu ariko urundi ruhande nawe yakoze icyaha babaye umufatanyacyaha ku mpande zombi uyu muntu abuze aho ahagarara ari uwakoze icyaha ashatse kumurengera ari n'uwakorewe icyaha mbese urumva ni ibintu bicanze kandi umuntu adashobora gukwera ku mpande zombi ngo bikunde ni za zindi nzego zigoranye muri comment yageze babitanga uko babyumva yego hanyuma wabashe kumbe nawe muduhe ibitekerezo tubyumve neza rero turimo turabona ibitekerezo byacu ko bihagaze nawe muduhe ibyanyu mutwunganire murakore na subscribe aho hasi hanyuma mukomeze mujye mubasha no gukurikira ibiganiro byabanje n'ibindi bizakurikiraho iyo murasubira inyuma murebe bya bindi byabanje murebe uko bihagaze nabyo yego hanyuma tujye twumva rero abantu bo muri iyi minsi agahita afata agatelefone ati ati sheri ati ndagukunda cyane ati ni ukuri ati ndahafi kugeraho kandi mu by'ukuri nta n'uri hafi hari ibyaha abantu bakora tuzi bafite utwaha dutoya kandi imbere y'Imana bari ibyaha we imbere y'abantu birakomeye ukabwira umuntu ati atalo ati we ati ni kanaka muvugana ati yego ati rero ati uyu mugoroba mwiza ati se nkuzaniye ku byo kurya ati ngende kurya bye kore ku byuko ati ndi kurya ati wampaze ati tega nguhe
mu by'ukuri umwe ari Rusizi undi ari Nyagatare. niba ari guheza muri message niba bigenda bite biragiye atamuhaye cyakora nk'umuntu akoresha nk'igifoto kuri WhatsApp cy'ibiryo ari kurya kandi atari bugufi muri make arimo arakubeshya nawe aje muri babandi bakoze icyaha cyo kubeshya kuko niko rero ku muntu cyo utari bumuhe yewe urimo gutera ikindi kibazo turi ku ijambo ryitwa yaje muri cyaha cyo kwifuza ari bo kibigizemo uruhare mu gufatanya yego ni nk'abantu bafata amafoto bambaye gusa bagashyira ku mbuga nkoranyambaga ari amafoto bakusanyiriza hamwe bagatera urubyiruko kwifuza ibidafite umumaro bambaye gusa bameze gute biriya bambaye isitaza ntibizabura kuza ariko umuntu wizana nawe azabona ishyano niko Bibiliya itubwira. Ubundi biba bikwiriye ko nk'abantu turi mu usibye ko bayavuga ngo hari abantu banuka ariko ntabwo byo bikwiriye nk'abanyarwanda. Ni ukuvuga ngo mu gihe duhagazemo nk'abantu tumaze gusobanuka tw'abasirimu tuba tugomba nyine kubigenza neza ariko tukirinda no kubeshya sibyo. Burya ntabwo ujya ubwirashirwa mugati ishiri mimi nakupenda sana mugati nyine ndomba ngukeneye kano kanya wakuma we ntabwo ujya uyakoresha cyane biriya ushaka kubikoresha mu buryo bw'ukuri ntabwo wenda nari ngengera ku kantu gato ko kubeshya ariko ni ka kandi usanga kuri telefone atugeze he wenda ndi mu mujyi ndimo ndaza ntabwo ko ngiye kugera mu rugo wenda n'urugero ariko n'ubundi hafi aho ariko ngira ngo ibyo mubwiye adacika intege kuko n'ubundi mba ndi mu nzu nziza bishatse kuvuga ngo ukuri ni ikibazo umuntu abeshya akantu gato ariko ntibikora ko umuntu yabeshye n'uvuga ngo dore kuko akantu gato ubeshye ntabwo gasimbuye ikinyoma ugize gute ushyizeho kandi kano kantu wita ko ubeshye uzabona ishyano urumva rero ntabwo ugomba kwihana umuntu akwiye kwihanasha icyaha cyo kubeshya wenda hirya n'imwe biragorana ariko tukwiye kucyubaha udushoboza neza reka biriya byose ariko tubigire intego no guhiga ibintu byose twavuze ko gushaka no gushobora si byo se tugire intego tuvuge ngo uyu munsi wa none niba umuntu yabeshyaga kuri telefone umuntu akavuga ati ngeze mu mujyi wa runaka ndana cyangwa ngiye kukugeraho kandi wagera mubwiza ukuri mbwati nyihanganira natekereza umbwiye ngo ndi hafi yo kukugeraho ndizera utabeshye buryo bw'umuntu ngo nyihanganira ndi hafi kukugeraho bituma bitanamwica gahunda yapanze cyangwa se ukamubwiza ukuri kuko njya mbona abantu benshi bajya ngo isaha abanyarwanda ngo iyo bavuze saa tatu ngo ni saa yine ubwo se no ibyo ntabwo ariko ari nibyo biba bimeze nko kubeshya buryo wishe gahunda uba wabeshye uba ukoze icyaha kandi biriya bava mu cyaha bantu gahunda ni ku ijambo ry'imageze gute aritubwira turi ku ijambo rivuga kubeshya ukuri ndetse n'imihigo mu mihigo rero dufite ntabwo ari imihigo yo kubeshya kuko burya mu mihigo dufite ntabwo tukambira ko tugomba kwirukana umwuka wo kubeshya icyo umuntu adashoboye bivuga ko utagishoboye cyangwa se icyo ubona kitazashoboka ubuzere cya bugufi kigaragaza ko kitazagishobora ariko igutungura wakiyemeje mu buryo bukwiriye ntacyo bitwaye ntacyo bitwaye kuko turi abantu kandi ibyo dupanga ntabwo byose byeswa nk'uko twabaho n'umwanzi urogoye habaho ikirogoye mu mirimo yose tuba dukora muri gahunda zose twapanze ariko nibura mu byo wapanze bipfe atari ubigizemo uruhare iyo witegereje ubona abantu babeshye cyane babaye buriya rero ni generasiyo zose abakuru n'abasore bose barabeshya ariko cyane abakuru ntabwo tubeshya cyane bose barabeshya cyane ahubwo wenda icyo batandukaniyeho urubyiruko ni rwo rusa nkaho rubeshya cyane ujyanye n'ikigero cyane cyane abantu bakiri mu gihe cy'urubyiruko cyane nibo bakunze kubeshya cyane kurusha abantu bo mu myaka yo hejuru kuko bakubwira ukuri muri bw'intege nke wenda yakubwira ati ndaza kuba ngeze aho igihe runaka wenda akaza arengejeho 5 wenda aho tubwira ko ari ukubeshya ariko bw'intege nke ariko mu by'ukuri witegereje usanga icyo ushobora gusanga abantu benshi babayemo cyangwa se babarizwamo satani yabesheje abantu umugozi witwa kubeshya ni umugozi satani yabesheje abantu benshi cyane hamwe n'abantu batanga ubuhamya kandi babeshya nabyo burya birashoboka bireze cyane umuntu akakubwira ibintu byose akagushushanya akakubwira ibintu byambaye na njyewe kandi
mu by'ukuri wabiyungurura ukumva bya bintu ni ikinyoma gisa akubise aho ngaho. Ariko mu by'ukuri biradukwiye ko uyu mugozi wo kubeshya mwene data yakoze cyane ngo muri generasiyo zose wasanga uyu mwuka ugize gute uhari cyangwa se uyu mugozi uhari. Mu myaka yose mu bakuze mu batoya mu rubyiruko no ibintu byo kubeshya rero ndumva tutabigira intego ntabwo tabigira intego cyangwa tugiye mu muhigo ngo hose tuwe mu buzima bwo kubeshya ahubwo tugiye umuhigo wo kuva mu kubeshya cyane numva yo baba mu muhigo twiga kubaho mu buzima bwo kubeshya ariko bajya abanyarwanda twiga kuba nk'abazungu buriya abazungu buriya bagira gahunda n'ubwo wenda nabo hari buryo duteza ibibazo rimwe na rimwe ariko dutezamo akora tukabigizemo uruhare iyo baratujagaraye nabo baratujagarika batubyinisha umuziki babona turimo natwe rero twiga kuba ariko ntibabarenganya kuko ntibabarenganya n'abacunga ni mu gihugu cyacu abanyarwanda bacunga ni ukuvuga ngo intero nyiri ugusanze atera niyo wikiriza none se umva abazungu babarenganya ntabwo yajya kubwira ibitari ibyawe ibyo ukwiriye ni nk'uko imyaka ufite niyo ikugenera ukubaho n'ibitekerezo kandi bigenda bihinduka. ndatekereza Paul navuze ngo nyine umwana atekerezaga nk'umwana ariko maze gukura sikanekereza nk'iki n'abantu bakuru. Yego abantu rero bakunda kubeshya mu bigabanye rwose tubigabanye twige kuba nk'abantu ntitwige kuba nk'inyamaswa. buri nyamaswa uretse kubera nanjye kubeshya inyamaswa ntizigira gahunda ariko buri uzareba intozi intozi buriya ntiza ko abantu kugira ngo ugire gahunda menya bagendeye ku ntozi kuko buri intozi uzarebe ahantu ziri ku murongo nta rujya ku ruhande usanga ziri ku murongo cyangwa inshishi ziri ku murongo zitonze umurongo ku ruhande hari izikikije ku ruhande zimwe zizirinze izindi zirimo hagati zigenda ku murongo nta rutana ubwo rutaye umurongo nyine rwabaye ikigwari. natwe twige kubaho dufite gahunda. ngo ibishwi byagiye kuri defile ibishwi bigeze kuri defile nyine birimo bibyina ariko ngo igishwi kimwe cyari gifite inzara cyari gifite inzara cyishonje kitameze neza. hanyuma ngo biri uko bigenda kuri defile ngo kimwe kibikina ariko bagishwe kubyina nabi. cyo gishwi kibyina nabi cyo gitwaye igisorore cy'ibijumba mu kwa kijyanye abana bacu byatekereza ahandi ikindi kigasobanya urumva kuko mu kwa harimo iki harimo mbese ingendo zitandukanye bitewe n'umuzigo umuntu yikoreye. ni ukuvuga ngo rero abantu mu nzira n'ubwo bagenda bagenda basobanya ntabwo bahuza iyo bati buri intozi zigira gahunda. abantu baba bafite imizigo myinshi kandi uzarebe buriya ibiba mu bantu n'ibi nta handi wabisanga iyo bwati inyamaswa zigiye ziturusha gahunda. niyo mpamvu ubona n'abantu bumugani ni icyambo cyo ntibajya hamwe burya ntibajya bajya hamwe. njya mbibona nko ku bigo by'amashuri cyane cyane ugasanga umunyeshuri avuga ngo ca hano nawe agaca ugasanga cyane cyane bwajyaga tubibona mu gihe cya defile wenda ku munsi w'abakozi mbese ya minsi mikuru ituma abanyeshuri bahura ahantu hamwe n'abaturage bakoze amafete runaka. none ugasanga n'ahantu bakadushyira nko ku murongo ugasanga barakavuga ati mu murongo mu wa kane mu wa gatanu mu wa gatatu tugiye kujya ku murongo dukurikije uko twambaye dukurikije n'urwego turiho. none ukajya kubona ukabona nk'umwana mu wa kane ari ku murongo ukabona nk'umwana mu wa gatatu uri imbere ye yaramukuruye agize gutya atwaye nk'itenesi mu ntoki umugezi akayimukoma ikajya atakaye bakavuye buri murongo agiye kuyifata ya tenisi akayitera nawe ubwo ugasanga nawe ashagaritse wa murongo nawe yayikuramo mugenzi we nawe akaba agiye muri wa mwanya yari arimo ya mirongo bapaza baravuga ngo hagati na hagati abantu bari basangiye bateganye ugasanga noneho ntibabaye bane habaye batatu hano habayemo umwe ugasanga ya mirongo irivangavanga. rero buriya twige kubaho nk'intozi. ibi bishwi rero bya gahunda cyangwa ibyo bishwi ibi bishwi rero ngo kimwe kibwiye ikindi ati ariko kubyina nabi ariko ubwo mbyina nabi ndavamo kiba n'umwanzuro nuko kigomba kujya gute kuva mu murongo oya kikore cyice gahunda rero kugira ngo nawe umye wice gahunda ubeshya uteka imitwe ubeshya wava mu murongo cyane rwose. intozi ku mugani zigenda
zijya ku murongo rwose wagira ngo iba zifite umutoza ariko nazo zijya zijya mutiyaje nta zijya mutiyaje iyo bazirogoye zinyanyagira nabo bavuga ibintu byose donc iyo bije mu kirogoya biba bibi burya ibintu byose iyo bije mu kirogoya biba bibi kandi buriya kubeshya no muzi bibi nubwo abantu bakunda kubeshya ko kubeshya ni bibi cyane bivangira waguhaye iyo gahunda nawe ubwawe birakuvangira ko nta ntego ugira mu byo ukora kandi muri iyi ntego umuntu agira ko agira gahunda ntabwo wategura umushinga runaka cyangwa igikorwa runaka utagira gahunda ngo kizagerwaho abantu bose ibaze none mu gihugu twese tuba tujagaraye tuvuge wenda nk'umukozi wa banki ari nko mu kibuga cy'umupira umukinnyi w'umupira yibereye muri tribune arimo ararira umupira bagenzi be umufana ari mu kibuga ibaze nta kintu na kimwe cyakorwa uvuze ngo rero ibintu byose ariko ni nayo mpamvu usanga abantu babaye mu buzima butandukanye nibyo nakubwiye ngo bamwe baba bamanuka abandi bazamuka mbese ibintu bimeze gutya bitewe n'iki ariko abantu ni nawe dutandukanira n'ibindi biremwa byose kuko abantu bafite ubwenge kandi serivisi zose uzazisangamo abantu kandi serivisi yose ntagire unyumva nabi iboneka mwabeza n'ababi cyane habonetse abawe ntabwo iyo serivisi yaba habonetsemo abeza gusa iyo serivisi ntiyabikora neza kuko abantu bakamurogoya bakabura uwo bahangana niyo mpamvu rero agomba kubonekamo serivisi zose agomba kubonekamo abeza hakabonekamo ababi nayo muri ibitego kandi babamo ibyo urabinyibukije hari ahantu nize kujya muri banki noneho ugeze muri banki bakubitana n'inkubiri ikomeye avuga ati se wowe shyira agatabo kaba hariya turaje tukwakira undi nawe aza nyuma ye waraza ashaka umucaho undi nawe gushyamirana ariko se ngewe ko naje gutya nkaba naje imbere yawe ukaba unciyeho gutya gutya noneho undi aca ku ruhande kubera ko kandi bikorera kubaho cyane mu maserivisi usanga wenda nk'umuntu afite amikoro kurusha wa wundi asanze aho kandi bose bafite amafaranga muri iyo konti kuri iyo banki noneho akaza agafata wa wundi asanze yicaye agashaka umucaho kandi yaje nyuma ubwo umuteje akaduruvaye ni wa mukozi muri banki uramubwiye ngo ucara hari nk'abandi bose ibintu byasobanuka iyo uteje akaduruvayo wa muntu wari mwiza nabo bamubi yagahora yapaza avuga ati wenda mfite abantu batanu imbere yanjye wenda biri mufata isaha nyuma y'isaha ariko hari n'ibintu abakozi bakora mu tuzi dutandukanye ugasanga nabo nibo biteza akajagari umwe nk'umuntu wumva aje mu gitondo afashe nimero ya 5 kamugenda nko kwa muganga igihe kimwe ndi kwa muganga nanjye noneho dogiteri yari yatangiye akazi ageze kuri nimero ya 19 yari ngiye kwinjira ndi 20 undi araza n'ibyunzwe byinshi nyine yihuta ati ni ngewe ndi number 1 tuti bigeze mu saa 5 tingetse nimero ya mbere ndabana stop wagaze abizumvikana ko dogiteri size bize atari yajya muri consultation oya ntabwo bishoboka ariko ngo yafite umuntu wamufatiye nimero kugira ngo aze kuzana ibikabyo byinshi we ajye muri business ziwe ubundi icyo mbona abantu barikunda ntabwo bashaka guha umwanya agaciro bagenzi babo no guha umwanya abandi icyo rero dogiteri atubira umwana mwiza dogiteri rwose aho hari umusore mugisha imana n'umugisha yamubwiye yagiye nyine dogiteri azatinyeka akanimero kawe kugira ngo mwakire arakamwereka aramubwije muri kumwe avuga ngo usohoka kuko wakererewe ntabwo iri nimero ya mbere wibeshye bamwagiye mu mirimo yanyu isebo nta yindi mirimo bafite sohoka agenda rwose dogiteri amushora nyine aratwakira dogiteri aradukorera ariko urumva n'uwo mukozi muri banki ashobora kuza agafata akagatabo k'abandi ariko tuvuge urugero bijya bibaho n'ubutabazi umuntu akaza afite ikibazo gikomeye tuvuge urugero umuntu afite umwana akoze agasida kazaga bati urabona ko atsinze gato ubuzima bwa kazaga bati rero hari imiti banindikiye kandi kwibona birangoye nimufashe akaza agasaba serivisi babandi bose baricaye bakumva ikibazo cyiwe bakagenda bakajya gute bakamwakira kuko n'ubundi umukozi wese wicaye mu biro ahicaye kuko araba ari gukorera badahari se undi aragukorera umuntu aba perezida wa korali kuko afite abaririmbyi abayoboye umuntu aba umucuranzi kuko afite abacurangira
umuntu aba umukozi muri banki kuko afite abaza gufata iki amafaranga. Urumva rero muri inzego zose zirakenerana cyane, abo umuturage abo muki akenera, turakenana ubuzima tubayemo nubwo kujya gute nubwo gukenerana. Rero nuko abantu batabyumva ngo bashyire hamwe. buriya reka nkubwire, buriya uzasanga ibigo runaka byaba ibyigenga cyangwa se ibya leta, usanga wenda inshuro nyinshi gahunda yawe itagenda neza, nta cyinshi bitera. Buriya ni urugero, niba ngiye kwa muganga hajya ku murongo nkakubita amasaha abiri, harabona hasanze n'ubataruka kubera nabubashije, wowe uje ugahita ucaho nta nibazo usanga ukoresheje. bivuze ngo aho hantu kugira ngo nzahagaruke bizarukanye, naho waba utanga serivisi y'ubuntu aho ntabwo iyo serivisi sinajya kuyifata. wenda bavuga ati hano nta gahunda bagira, ubushize nayicaye amasaha abiri abaje nyuma kuri bo bahaye serivisi, ngenda arigomwe nubahabona ntasanga kugira barasuzuguye, bemera ubwo ati nzajya guhahira indi serivisi ahandi cyangwa yumva ndekeraho. Ubwo mbere niyo mpamvu buriya kintu cyose gifite intego na gahunda iraboneka. Ariko ngira ngo niyo mpamvu bagenda hazaho serivisi nyinshi zitandukanye, nk'amabanki yabaye menshi, ibigo byikorera, ibya ndetse n'ibindi biciriritse, biterwa n'izo serivisi zose zagiye zigenda zibaho. Umwaka bati bitewe nuko nagiye muri serivisi kangora, ningera ku rwego nzashingira ni serivisi. Ntekereza ko wenda aho ariyo mpamvu cyangwa se n'iterambere wenda tugenda dusohora. Kandi buriya ari ikindi cya kabiri, buriya uko umuntu utanga serivisi agira gahunda, ni nako na serivisi ukora yoroha. Tuvuge nk'urugero, tuvuge nk'abantu tuje ku murongo, urabona nk'urugero, ndamutse tuvuge urugero nsanze abantu bicaye aho, noneho njye nkatavuga ati urugero kwa muganga, ndavuga ati abantu bose bagera kuri 50 usanze aha mbaceho, nigire hari wa mwanya ngiye kuri wa muntu ugomba kunyakira, arambaza se kuko uciye ku bandi. Yes. Noneho atana ari kubaza, ujyana n'amahirwe ntabikubaze, umugeraho azakubwira ngo uje kwakira serivisi. Tuvuge niba ari muri consultation waruje, wenda ugiye wenda nko muri maternité n'urugero, kuko nta gahunda uzi aho bicaye aho, bafite gahunda y'aho baje. Nimba baje muri consultation, noneho uje muri maternité, kweva ntufite gahunda yaho, uje papa ubyigana, ugiye gutesha umwanya wo muri maternité, umutesheje umwanya n'abandi atari ukwakira, umutwaye uwo mwanya akaba yakira undi muntu. Ariko njya mbona ku bigo bya bikuru by'ibitaro haba cyita aba customer care, niko kazi kabo bashinzwe kuko orienta abantu mu serivisi yabazanye. Biba byiza cyane rwose. Urumva rero ku mugani hari igihe unaza agakireza abandi. Rero icy'ingenzi ni uko abantu muri serivisi bagomba kubanza kubahana kandi bagaha umuntu wese agaciro n'igihe cyabo bakakigeza umusaruro. Ndizera turimo turakika ku musozi w'ikiganiro cyacu. Ndagira ngo ese mu bintu byose twaganira ibintu byinshi cyane. Twavuzemo kubeshya, twavuzemo guhiga. Ese umuhigo dufite n'intego twasoza tugira abakunzi bacu, no dushingiye ku ngaruka ziza mu kubeshya, dushingiye ku ngaruka ziza mu guhiga, imihigo ntituyisuye tukitwa ibigwari cyangwa se umuntu ikigwari. Twasoza ikiganiro cyacu dutangiza abakunzi bacu ko ikingezi twakora cyangwa se igiye gukorwa umugambi, intego, umuhigo tugambiriye ari ijambo ryanjye. Buriya dusoza ubu twakabaye duhiga ubwo ibyo tubashije kwesa, kandi ibyo twemeje kwesa tukabikora mu gihe gikwiye, kuko buriya nyuma y'igihe ntabwo ari igihe, na mbere y'igihe si igihe, igihe ni igihe. Burya iyo bikoze ibintu neza ku gihe ntabwo bitira kubibona ko ari ingirakamaro. Ko buriya nko mu bantu b'abaturage cyane, buriya mu giti tugiye gukunda hano akagari kacu, abana naramukunda cyane, ariko n'uwabanje mbere hari ukuntu yajyaga atanga serivisi, nibwo nari mbibonye mu bayobozi nari tuzi ibyo bintu. Noneho umuyobozi akageza akareba tuvuge niba ari abantu baje kwaka serivisi nka 50, akabanyura mbere yuko atangira akazi, akabanyuramo ushaka iyo serivisi, wakabanza akareba abantu akavuga ati wowe serivisi yawe sindi buyikemure, wowe
genda kwa runaka abanze akwandikira iki cyemezo ubone kunzaho, Mm. cyangwa se igihe bari kuzaho Wari kujya wenda kwa gitifu umurenge n'urugero, Mm. hano si ngombwa kwanyuma, Mm. akagenda yumva ibibazo byabo akabanza akabibakemura mu ubwo buryo. Mm. Noneho aba agomba kuba yakemura ikibazo Mm. afite mu nshingano muri ako kanya, Mm. akavuga ati rero nta bantu bafite ikaramu Mm. zitayifite bamwe na bamwe, noneho abazifite nimutizanye, ngiye kubaha igipapuro mwuzuza Mm. serivisi muje kwaka, Yes. kaguha igipapuro buri muntu wese, noneho icyo yaza gukora ni ukunyuzamo amaso akahita ateraho akashagashira, Mm. wowe ukajya kwaka serivisi mu minota itarenze isaha. Mm. Abantu barenga 60 akaba bakemura ikibazo cyabo. Erega serivisi nziza ni ubuzima. Serivisi nziza ni gahunda, serivisi nziza ni intego. Icya mbere dushuje tubashimira kuduha umwanya ndetse n'ibitekerezo, kandi icyo twifuza twanabatangariza ni uko tugomba guhindura ubuzima, tugahindura ingamba. Biradukwiriye nk'Abanyarwanda kuba mu buzima bufite intego, kuba mu buzima natwe nk'abarokore tukagira intego, kumva ko ubuzima burimo bugomba kuvamo, twese tukabigabanya, na za zindi ngeso zindi turiho tuvuga nyinshi, ni kuko ni byinshi birahari, ariko biradukwiye ko tujya gute tugabanya ibintu nk'ibyo ngibyo. Turabashimiye rero kubwo kuduha umwanya ndetse n'ibitekerezo. Iyi ni Omega TV mukomeze gukurikirana, ndetse na Afrizone. Afrizone. Murakoze cyane, turabashimiye.